FN TV. Basuza bakurikiye YouTube channel yacu aho tujye kwagezaho amakuru agezweho kanya kwamagana Nyakariro umusore akekwaho kwica umwana w'imyaka 10 akamotsamo burushete akazirya kuri iki cyumweru tariki ya gatatu Gicurasi 2022 mu masaha saa 5 zishyira saa 6 z'amanywa mu karere ka Rwamagana murenge wa Nyakariro kagari ka Gishore mudugudu wa Rusave umusore witwa Emmanuel Hakizimana Karenzi w'imyaka irenga 20 yafashe umwana w'umuturanyi we ufite imyaka 7 witwa Emmanuel Ngabonziza mwene Chantal Ntirembera na Ngabonziza aramwica arangije kumwica yadukira bimwe mu bice by'umubiri we birimo cyane cyane iby'umutwe kuraha amaso amatama iminwa intoki ndetse n'ibindi ndetse bivuga ko yanamushahuye arangisha ibyo byose yamukuyeho abitunga ku giti arabyotsa ndetse ibihiye atangira no kubirya iyi nkuru ijya kumenyekana abaturage nibo babimenye mbere batabaza inzego z'ubuyobozi n'iz'umutekano ziratabara uwakoze icyaha arafatwa ubu akaba afungiye kuri ribitasiyo ya Muyumu nk'uko amakuru turimo gukesha ibisigo yavuze ko amakuru bakuye ku muyobozi w'umudugudu Edward Iyamuremye umukuru w'umudugudu wa Rusave wabereyemo icyaha yabatangarije ko uyu musore Karenze yari asanzwe ari kavukire muri uyu mudugudu nyuma aza kujya mu gihugu cya Uganda gushaka yamaramuko ngo yaje kugaruka abona afite ikibazo cyo mu mutwe ubuyobozi bumujyanira mu kigo gikurikirana abarwayi bize indwara zo mu mutwe aza kugaruka babona ameze neza ariko ngo baje gutungurwa no kumva ibyo yakoze yagize ati mu by'ukuri natwe twatunguwe pe kuko nta wakekaga ko yajya mu baturanyi be akafata umwana ababyeyi be bagiye mu kazi agakora ibyo bintu cyagahoma muntu ikiganiro ibisigo byagiranye n'umuvugizi wa RIP Madamu Marie Michelle Umuhoza yabahamirije ukuri kw'iyo nkuru yababwiye ko nabo babimenye ndetse ko n'uwakoze icyo cyaha ubu yafashwe ashyikirizwa inzego zibishinzwe bakabafunze mu gihe bagikomeje gukora iperereza akabakurikiranyweho icyaha cy'ubwicanyi no gushinyagurira umurambo bamusabye kugira icyo ababwira ikatwa rya bimwe mu bice bigize umubiri wa nyakwigendera basubiza agira ati ntacyo twabitangazaho kuko bizaba biri mu bikorwa bigize iperereza kandi amategeko ateganya ko ari ibintu biba bigomba gukorwa mu ibanga ntabwo ari ugupfa kwihutira gutangaza ibyo twasanze ahabereye icyaha ku bijyanye n'uburwayi bwo mu mutwe ibyo wakoze icyaha ribivuga ko nabyo itahita ibihamya ko ahubwo bizagaragazwa n'inzego zibishinzwe mu iperereza ryatangiye gukorwa mu gihe uyu musore Emmanuel Karenzi ukekwaho icyaha kizaba kimuhamye azahanwa n'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano mu Rwanda ku cyaha cy'ubwicanyi ndetse no gushinyagurira umurambo bityo abe yahanishwa gufungwa burundu ngaho nguko rero mwumve namwe isi ahantu igeze agafata umwana akamwica yarangiza agafata ibice bimwe na bimwe akabyotsa agatangira kabiri FN TV.